Nyine ndaje ngo hari ikintu ushaka kumubwira. Ntabwo wakimbwira ngo nza kukimukubwirira se? Basi nimba mutanashaka ko ninjira mu nzu, aza ahagarare hano basi nimubwire. Nyine ntabwo wakimbwira ngo nza kukimukubwirira? Hmm? Byaba byiza ari we nyibwiriye. Ni amahoro se? Ni amahoro, ni ukuri. Cyane bya bindi byawe. Oya. Baganira ijoro n'amanywa, simbizi iryo zina mu magambo uri buvuge urireke. Mvuge madamu we ntari. Madamu we ngende ndaye nk'uko bari kubivuga. Nawe. Madamu akeneye ubufasha. Chéri. Dadu, watekereje ku mugore wawe? Nta kintu ndi gutekereza kindi. Se ushaka Umuryango gusohoka? ndawufite, ndetse mvuga inshuro zingahe? Ibyari binzanye aha rero, njye nanjye kukubwira, umugore wawe yarahuze, yarasaze, uramubona nonaha, ejo ukamubura. Mwagira ngo ajye Hanyuma kumwereka. yagira ngo- Nawe asare nawe se? Nanjye njya gusara? Nawe asare nawe, cyangwa uzanye uburozi nawe ugiye kumusaza. Nanjye njya gusara, nirukanka imihanda igihe nasariye si mwami Umugabo wanjye yanjye. atarasa. Mu bibazo byose biri kuba ni wowe. Ni njyewe? We niwe Wowe cyashya ufite ibibazo. yamuvanye mu rugo Nawe ufite akamujyana se. urufunguzo rwabyo. Njye ni ibibazo. Agahinda pe. Arwaye inzara. Hmm? Arwaye inzara. Ntabwo ari n'inzara, wenda umuntu yamugaburira Wa mugabo rero se ufite iki? Ariko ubwo nibwo ufite ibibazo byinshi. Ariko mba byandenze. Ibibazo byakubanya akangari. Narumva yakemera kuba mu mabuye se? Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashyo Rwanda Rwanda rwa kazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mutoro saa sita nimugoroba, saa matera gake gake agasamba, ubundi wicare kuri Manzi Innocent TV wirebere byinshi byiza tuba twaguteguriye uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze nakwinginga ngusaba cyane kujya usharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye z'isi. Maze iminsi nkwinginga ngusaba cyane ngo nyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze n'ikitakunyuze, menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya. Reka ntangire mpereza ikaze abantu badukurikiranye bari mu mpande zigiye zitandukanye z'isi, abari muri Amerika, Asia, Uburayi, Afurika ndetse na Australia, abari mu bihugu by'ubuturanyi, Uganda, Burundi, Congo, Kenya, Tanzania ndetse n'ahandi, ndetse n'abari imbere mu gihugu, abari mu mujyi wa Kigali, abari mu majyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba n'iburengerazuba. Reka mbabwire ko muri abantu bakadasohoka kuri twebwe, kandi urukundo mutugaragariza natwe ntabwo tuzahwema kurubagaragariza. Mwabantu mwe, ibintu ndi gucamo muri ino minsi murabizi, muri kubibona, ni ibintu biri kugenda bimbabaza ndetse binababaza bamwe mu bakunzi bacu bagenda badukurikiranya, ariko mwihangane, ibi byose biri kubaho kubw'impamvu. Ndi ku rugo rw'abandi, sinzi nimba bari bumpe karibu, sinzi nimba bari bunyumve. Ntabwo nje gushaka umwana, ntabwo nje kurwana nabo, ahubwo nje kugira ngo basi ndebe ko nabwira Sadunda ibintu biri kuba ku mugore we, ndebe ko hari icyo yakora, ndebe ko yahinduka, ndebe ko yamuhindukirira akongera akamwumva. Reka nkomange, ningira amahirwe baramfungurira mbashe kuganira nabo. Ntabwo mbizi neza uburyo navuye hano mu minsi yashize, mwarabibonye, ariko reka ngerageze. Buri kintu cya mbere kibaho kibi ni ugucika intege cyangwa kuva ku bintu ibyo wiyemeje kugeraho utari wabigeraho. Reka ngerageze, numva barimo, uko byagenda kose reko bamfungurira basi nganire nabo. Biragoranye ariko so ngomba kubikora, ndihanganira ibitutsi, nihanganire gutukwa, ariko ndabizi neza ko hari igihe kizagera bino byose bikajyaho iherezo, abantu bagasubira mu buzima bwiza. Gusa nyuma y'ibi ngibi ndabasezeranya ko mutazongera kumbona kuri kamera nk'umunyamakuru. Bizahita ningira amahirwe bino bikandenga, ntabwo muzongera kumbona kuri kamera nk'umunyamakuru. Ubwo nyine nzashaka ibindi nkora bitari ibi. Muraho neza, murakomeye? Biragenda neza, nawe mbasuye. Ugarutse gutesha umutwe hano se? Eh? Ugarutse gutesha umutwe hano? Ntabwo nje gutesha umutwe. None se? Usanywe Ikintu n'iki? cyo gutesha umutwe ndi bukore basi. Usanywe n'iki? Manzi se arahari? Manzi ko ariwe utiye kumbaza se niwe ukuzanye? Eh? Niwe ukuzanye? Ntabwo ari bunzanye. Mwazanywe n'iki? Nyine ndaje ngo hari ikintu nshaka kumubwira. Ntabwo wakimbwira nkaza kukimukubwirira se? Basi nimba mutanashaka ko ninjira mu nzu, aze ahagarare hano basi nimubwire. Niyo ntabwo wakimbwira nkaza kukimukubwirira. Hmm? Byaba byiza ariwe nyibwiriye. Ni amahoro se? Ni amahoro ni ukuri. Cyane bya bindi byawe. Oya, abantu mwe reka tujyanemo mu nkweto nzisiga aha ngaha, tujyanemo. Mwari muri no ku meza. Manzi, muraho neza? Sa? Ngarutse kongera kuzana amahane hano se? Oya. Ngarutse gukora iki? Hari ikintu nshaka kukubwira, ntabwo Tubihiriza umunsi. Ntabwo ndi bubikore. Tubihiriza na ranshi. Ni ukuri ntabwo ndi bubikore. Cara aho ngaho tubwire ikikuza. Murakoze kandi muryoherwe. Amakuru y'iminsi? Meze neza. Ishimwe. Ntabwo uri buryo ni karibu. Murakoze. Ibibazo byo ntabwo byabura umuntu akiri mwiza. Iki? Kandi uvuze ko uzanywe n'amahoro. Ntabwo ibibazo byabura, ndavuga ibibazo bisanzwe by'ubuzima busanzwe, ntabwo byabura umuntu akiri ku isi. Ibibazo byo bizahoraho ku isi, nta gihe. Biraba ari ibyaha atari byo tuzaniye. Biraba ari ibyaha atari byo tuzaniye hano. Oya, ntabwo nabazanira ibibazo. Rijya ariko ntari ibyo kuba. Ibyo byinshi bintinze. Kwihuta. Ibiryo bitagutinya. Kwihuta, umuntu watetse azi guteka. Yava wihutire. Yego. Iyo umuntu watetse ntibikureba. Uru ni urusenda, iyi ni mayoneze. Ndeba kuri iyi minsi se. Urabona atari meza se? Biragaragara, ndabibona. Aya. Umuryango wawe uri aho se? Umuryango wawe uri aho? Umuryango wanjye uri aho. Nabaye senti. Ashabona n'ubu nta muntu uzana. Wamusize hese? Eh? Innocent Sanders. Innocent Sanders. Ibibazo ni bimwe mu binzanye. Ibyo tubwiye ko ameze neza. Ameze ushize. Araba ari amahoro. Nta mahoro ntayo. Yarwaye. Yarwaye trauma se? Tujyane kwa muganga, indege imeze nabi. Yabaga ari no kurwara gusa wenda. Araba atarwariye umugabo wanjye icyo kibazo. Araba atarwariye umugabo wanjye. Yabaga ari no kurwara. Umuntu yamenya ko amujyana kwa muganga. Ariko Shiri ikibazo kutariye mayoneze. Umuryango utayiheruka babanze barye. Hacinda rero. Badaheruka mayoneze reka babanze barye. Ariko yabaga ari no kurwara bisanzwe, byibuze umuntu yamenya ahantu amujyana, wenda akamujyana nko kwa muganga. Yabaye. Ariko ibyo arwaye byo agahinda pe. Arwaye inzara. Arwaye inzara. Yabaga ari n'inzara, wenda umuntu yamugaburira Wamugaburira se ufite iki? Ariko ubwo nibwo ufite ibibazo byinshi. Ndumva byandenze. Ibibazo byakubanye akangari. Ntarumva yakemera kuba mu mabuye se. Eh? Ntarumva yakemera kuba mu mabuye atamutayemo. Amabuye yamutayemo se? Arumva Yabaga ahari, wenda ntekereza ko uwo munsi yabaga ahari yabamo ayo mabuye. None wowe wabuze iki ko numva ngo nawe uri kuganira mwiza nkaho mutari kumwe? Kuganya mugani nk'aho Mutari kumwe. Yaje turi kumwe tuba tuzanye. Muzana he? Muzana he n'akavuyo yateje hano ubushize? Yongera ateze akavuyo hano. Ajya none urusenda. Narwo hari warutize ngo ni iki? Agasinda. Nta n'umunyu cyangwa n'ubuki. Nayo ni ubuki. Urusenda. Agasenda k'umwimerere. Cyane kizanye. Yenda. Yaduteshereza apeti. Yaza kubatesha apeti gusa ntabwo byoroshye. Arabataje kudutura agahinda kawe. Ya ahubwo mumfashe nyina gufasha bwawe. Twebwe nawe wabukenera. Cyane pe. Uratsekeje cyakoze. Nawe wakenera ubufasha bwacu. Umwihariko nyina ubufasha bwa mama. Manzi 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 de. Njyewe se? Sheri wawe. Kare kose sivuga gutyo. Njyewe. Amen. Umusoro bivuze neza ariko. Narabifiriye. Ubwo yazanye ubwo burya cyangwa uzanye uburozi. Ntabwo ibyo natwo. Icyo wakora ni iki? Ushize wari udutuyeho inzu. Ushize wari udutuyeho inzu. Ntabwo. Icyo wakora ni iki? Cyane. Rira nyamuneka. Wari upfuye ariko. Oya wari upfuye oya oya. Nta muntu waruri ibijyana ngo abisubize. Rugura bigendana nyine. Pakira ibijyana. Ubishyire Ubwana bwawe. Nose tubona hameze nabi. Basi ahari ngize amahirwe yo kuba nahamusanga. Hari hejuru baramufunze se yarapfuye ararwaye. Namushyira n'ibiryo birenze ibi ngibi. Birenze ibyo? Ibirenze ibyo. Nduhana umugisha. Yandi. Sheri w'abandi. Mbwira ikibazo mwaratubwira ibibazo ufite birangire. Nyina ubufasha bwanjye bwanjye. Ubufasha bwanjye mwese mwabaye iki? Wabaye iki? Batubwiye ko utadukenera mu buzima bwanyu. Byaremye atekereza kuri Innocent nagusabye. Ubwo Innocent ntabwo aba hano. Niba mutaganira ijoro n'amanywa simbizi. Iryo zina mu magambo uri buvuge uri. Mvuge madamu we ntari. Madamu we ngende ndaye nk'uko uri kubivuga. Nawe Ndabakeneye ubufasha. Sheri Ukeneye ubufasha. Nabaye ikisereri. Kuko nzi ko twirukanye. Ubufasha nagiye kubwira uriya amaze kubukubwiramo. Nanjye ndakwinginze mwana mfashe. Mfashe iki ariko? Utari kuvuga ibintu byumvikanye. Yarabuze. Ibintu bari kuvuga muri kubyumvana n'abantu. Kuva wa munsi twavuye aha ngaha. Yabaye nk'ugize trauma arasara. Hanyuma mbikoreye muganga. Ngiye kumureba bwa mbere ndamubura n'ubundi nsanga aba mu byimbateri by'imyanda nsanga ni ukwirirwa ahetse ibipopi anareba izina ryawe. Noneho ari muri studio. Ni wa mugani cyangwa se uwawufasha bwo kujya muri studio. Yarasaze. Hanyuma bigende bite? Mfasha basi, mfasha. Tubafashe Nimbuzi. kumujyane muri studio. Natwe twafite twakirukanka. Ikintu ngiye kugufasha. Ikintu ngiye kugufasha. Yego. Mu magambo make, mu bintu byiza, kandi tubyumvikanemo tubijyananemo neza. Sinshaka kongera guhangana. Yego. Icyakuyoboye hano kigatuma uhazana n'abandi. Ntabwo mbizi. Icyo nanjye ngiye kugufasha. Ku mutima mwiza nigirira. Ndagikora. Mwiza pe. Fata mikoro zawe na kamera wisohoke. Icyo ndakigufashije. Cyakora n'abashaka amafaranga yo kujya muri studio. Ndamufasha. Kandi mbangayikiririmba. Ririmba nk'inde. Dadu watekereje ku mugore wawe. Nta kintu ndi gutekereza kindi. Se ushaka Umuryango ndawufite ndetse mvuga inshuro zingahe. Ibyari binzanye aha rero, njye nanjye kukubwira umugore wawe yarabuze, yarasaze. Uramubona nonaha, ejo ukamubura. Mwagira ngo ajye Hanyuma kumwereka aragira nawe ngo- asare nawe se. Nanjye njya gusara. Nawe asare nawe, cyangwa uzanye uburozi nawe ugiye kumusaza. Nanjye njya gusara nirukanka imihanda igihe nasariye si Umwana wanjye mwabihaze. atarasa. Mu bibazo byose biri kuba ni wowe. Ni njyewe. We niwe Wowe nyashya ufite wamuvanye mu rugo nawe ufite akamujyana se. urufunguzo rwabyo. Ngende ibibazo. Mhm. Fata ibyo ufata uhaguruke ugende. Sinkubyazamo ibiryo byanjye uriye, simbikuruta, singira gute. Fata ibyo ufata wigendere ku mahoro. Cyakora wari upfuye. We nta mpamvu tukurenzeho. Byaba byiza. Reka nkwaye iki, fata ibyo ufata ugende. Amazi. Mbone noneho ibintu uvuga. Ibyo birahagije, ibyo nari nkubwiye. Nta kindi wibagiwe. Niba ufite urufunguzo rw'ibibazo. Nta rufunguzo rw'ibibazo mfite. Ahubwo uje Kuko njye nta gusenya bibazo wubatse. mfite. Reka niba ushaka gusenya kunsenyera. Watekereje neza. Urashaka kunsenyera se basi bimenye. Urabona ari ikigoryi adatekereza ko wakomeje kumubwira ngo atekereze atekereze. Kamera amazi atahe. Murakoze kungaburira sawa. Ibibaye hano mwese murabibonye, reka nitahire. Gusa nyine utekereze ku muryango wawe. Se uyu mugabo aragira tumukorere iki? Umugabo wanjye ni ikigoryi ntabwo atekereza. Nta ribi. Ibibaye murabibonye, reka ntahe nyine ubwo ngubwo cyari kinzanye nta kundi. Sawa, Imana ibarinde. Ariko burya baravuga ngo abagabo butisubiyeho bubyara ububwa.